Kubera ko yari imaze kuba rimwe, ni ukuvuga ngo ihita icheckinga ikavuga ngo: "Ese i ubwo ni rimwe? Rimwe riri hasi ya kane?" Ubwo icyo gihe niba condition ari true yuko iri hasi ya kane, izaza hano ihita ivuga ngo printinga ikintu kiri kuri index ya rimwe, ariyo kane, duhita tuyiprintinga. Ikintu nari nibagiwe gushiraho ni uko nari navuze yuko izajya igenda iteranyaho kabiri, aribyo uhita ushyira aha ngaha. Ubu ni ukuvuga ngo noneho i irangana na rimwe. Tumaze gukora bya bindi twari twakoze, ariko noneho umuntu ashobora kubisubiramo akagenda yongeraho kabiri, byose ari bimwe. Reka dukomeze duteranyeho rimwe, i ubwo ibaye kabiri. Kabiri kari hasi ya kane. Icyo gihe ni ukuvuga ngo tuzaza turebe muri array ikiri kuri index ya kabiri, ariyo gatandatu. Gatandatu guteranyaho kabiri ni umunani. Ni ukuvuga ngo izahita printinga 8 kuri screen, gukomeza kugeza igihe biri bube false, nk'uko twabivuze muri episode y'ama loops. Hanyuma hano hasi hari iyindi nayo imeze nkayo neza, ariko hahinduka gusa ama logic y'ukuntu ushaka kubikora. Ni ukuvuga ngo turahera kuri zeru, kuri i ingana na zeru, no iterator. Hanyuma noneho tuvuge ngo sum irangana na sum ni zeru, irangana. Noneho ubwo ni ukuvuga ngo turashyira muri sum iyi statement ivuga ngo sum guteranyaho ikiri muri array, muri r variable cyangwa array yacu, kuri index yayo ya i twari tuzi. So i tumaze kuringanisha na zero, turaje dusanze yuko sum irangana na zero nanone. So zero guteranyaho ikiri kuri index ya zero ni 1. Ubwo zero guteranyaho 1 ubwo ni 1. Noneho tukaba tubifata tukabishyira muri sum. Ubwo noneho sum muri memory irahita iba 1. Tuze hano duteranyeho rimwe kuri ya iterator yacu, ni ukuvuga ngo bizaba bibaye 1. Tuvuge ko twahereye kuri zero, uhereye kuri zero izahita iba 1. 1 iri hasi ya 4. Ni ukuvuga ngo nitumanuka hano hasi tuzavuga ngo sum irangana na sum tuba twabonye ko yanganye na 1 uteranyijeho ikiri kuri index ya 1, ariyo 4, ni ukuvuga ngo ni 5, bihite bijya muri sum. Twongere dukomeze mpaka igihe biri buze kurangira. Iyo ni exercise mbahaye, ugende ureba ukuntu loop ikora kugeza igihe condition ibaye false, kuko aribwo twabonye yuko aribwo loop ihagarara. Reka tubitestinge turebe. Urabona ko yagiye iteranyaho kabiri hose nk'uko twagiye tubibona, igenda iteranyaho kabiri, hano yateranyijeho kabiri, ndetse na total yabonye ibi ngibi. So mwakoze kureba, musubscribing, liking.